reka nkwifuza mpano dukomeje kubana kumva no TV tubashimire ko mudukurikira kuri ya gahunda yo gusobanura amazina tugeze ku izina Cynthia ni izina rihabwa abana b'abakobwa cyangwa se abantu b'igitsina gore muri rusange rikomoka muri rw'ikigereki risobanura umugore ukomoka ku musozi wa Kentos iyo Kentos ni umusozi uherereye ku kirwa cya Delos dukurikije amateka y'abagereki mw'icyo kirwa ngo naho havukiye ikigirwamana cya Artemis Cynthia rero aba ari umukobwa ukunda gutembera wiyumvamo ubuyobozi kandi ukoresha ubushobozi bwe bwose mu kuyobora abandi aba yibanda ku mirongo migari cyangwa se ibintu byagutse utuntu duto adufata nk'utudafite akamaro mu buzima busanzwe nanone kandi abarangwa n'imico myiza ntakunda kuvuga amagambo menshi cyane kandi kwisanzura ku bantu batamenyeranye ngo biramugora muri kamere ye aba ari umunyembaraga udapfa gucika intege kandi ntashidukira cyane abantu b'igitsina gabo impamvu atabashidukira nuko we ubwo akenshi abateye nk'abagabo abatekereza nkabo kandi akagira kwihangana guke niyo byaba ari ku kintu cyoroheje Cynthia kandi mu bisanzwe ngabakunda imikino ngororamubiri ituma yongera ingufu z'umubiri we cyane cyane kurwana ngaba yisanzura mu gutanga ibitekerezo kandi ntagira indimi ebyiri icyo avuze kiba ari cyo ryanyacyo abayigirira icyizere agerageza guhisha amarangamutima ye nk'igihe hari ubwo bitagenze neza gusa mu bisanzwe uzasanga ari umuntu wisanzura ku bandi no bakamwisanzuraho nanone kandi nubwo akunda ibintu n'ubukire abanagira umutima wo kwitangira bakunda cyangwa se agafasha umuntu ufite ikibazo kibukoze ku mutima amarangamutima y'abari hafi kuryo hari ikimubabaje nyine ubona ko ubuzima bwahindutse kandi iyo hari umuntu abajwe n'imibereho ye agerageza kumufasha uko ashoboye ngo Cynthia nanone akunda gukora ibintu bitanga umusaruro utagaragarira abantu kuko mu mirimo akunda harimo ijyanye n'ubucungamari ubucuruzi se mbese ikintu gituma akorera ku mafaranga kenshi nanone kandi ibintu bijyanye n'igisirikare amategeko na siporo hamwe n'itangazamakuru ababikunda cyane kubera yuko buri mwe na rimwe abashaka ko abantu bamubona kandi bakamubona ari mu kazi bitewe nanone n'uko ukuntu yita ku bucuruzi cyangwa se ibindi bintu bibasha kumwinjiriza amafaranga ngo usange imibanire ye n'abandi atayitaho cyane ahubwo icyo agambiriye ari ukubona inyungu ze zitera imbere mu buzima busanzwe dusohose rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Cynthia namwe abo muzi mubasangiza inkuru bimenye kurushaho nawe izina wifuza gusobanukirwa bicishe munsi inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi turabashimiye